Rwanda ndi ishami ryashibutse, igihe washengurwaga n'ishavu, twebwe abawe bahasigaye turibuka, dukomeje kwibuka twiyubaka Rwanda. 30 n'imisago iratambutse, uko imyaka igenda ishyira indi itaha, icuraburindi ricuza inkumbi. Bamwe turi imbohe z'amateka yazonze u Rwanda ruhekura, ni nako twibuka twiyubaka. Rwanda ndi ishami ryashibutse mu ishavu ryagushishimira ikagushigisha, ubwo washenjagurwa gushinyagurirwa ushengererwa n'amahanga. Humura Rwanda, dore ngo ibijya gucika bica amarenga, n'inda zishaka gucura izindi zumva yuko ari zo nkuru. Uyu muco wacu wari urukumbi, maze bongezamo urukumbi, jenoside u Rwanda irucura inkumbi. Ababyeyi batumaga dutwenga, twarababuze turacweza, aribo baduhaga impanuro, impande zose tukajijuka, ntabwo bigeze babatinya. 94 yarabajyanye. Komera warakomeretse ngo byiduhetse, ndiho ngo nkomore inguma wagize, ibisigisigi n'imisare y'amateka yakubuganijemo imisonga, ari nako uyu munsi uri ku isonga. Amahanga yose akuvuga imyato, hamya mu urugero n'urwo. U Rwanda rwarashavuye cyane, icyo gihe umwijima warutashye, amahanga yose arushungera uko umunyarwanda ashavuza u Rwanda. Mana itarara ahandi, imenya ko bwije igataha i Rwanda, irora uko isengero bazigenje, babakecuru impanuro, babasaza bavunasambwe, byabikwereye n'ababyeyi, byabibondo ndetse n'abari bose, irebye uko babagenje, iti nimuhumure mbari hafi. Igobora intore zirusha intambwe, Salomo uvuka mu Rwagihanga, araza u Rwanda ruha agaciro, amahani wacu aburirwa intaho, amahoro asenderezwa izi ntango, icumu rirunamurwa mu Rwanda. U Rwanda rwasenywe n'Abanyarwanda, ariko rwubatswe n'Abanyarwanda. Nk'abitsamuye twunga intero, inyikirizi ibe kururinda, abafite intimba ndetse agahinda, tubabe hafi niwo muganda, u Rwanda rwacu rugume kwanda. Muntu utuye u Rwanda rwino, nawe utuye u Rwanda rw'iyo, intero twese duhamye intego, twese twigire ku mateka, twiyubakire ejo hazaza. Inshuti muvandimwe wowe unyumva, waba uvuka mu Rwagihanga cyangwa hakurya y'imahanga, mfasha tumbatire u Rwanda, duhoze abasigiwe agahinda, dufite umwenda wo kururinda, kubaba hafi niwo muganda. Dufite intore zirusha intambwe, imfura itubereye ku ruhembe, intwari Imana yahaye u Rwanda, yatanze isura y'ubunyarwanda, ati burya ntawe uguha agaciro utabanje wowe kukiha, ni mu amaboko tunamukeze, ni ikirenga ngabo y'isonga. Reka mbakeze mwe mwagiye, turi amashami yashibutse mu ishavu, twe mwasize turabazirikana, kandi tuzahora tubibuka. Mwagiye tukibakunze, guhora tubibuka niyo ntego. Turi amashami yashibutse mu ishavu, turimo kubibuka twiyubaka, ikivi mutujije tuzacyusa. Yemwe barinzi b'igihango mwese, ubupfura mwagize wa munsi, n'ubumuntu mwagaragaje kandi, nimubutoze ab'iyi minsi, bakure bimakaje ubumuntu, u Rwanda rwacu rugume kwanda. Njye ndi SEKARAMA Theogene, twibuke twiyubaka.